suko ko umugore aragiye koko ana siko nzi ko akina ari ibintu nagira ngo wenda arimo arankangawa none aragiye koko kanze muhamagare mu ko ni inzozi sarayifata koko hako nkuko pakivara mbazi kiko ntabwo nge nakwitwa n'ibintu wankoze rwose hoya ahubwo nge mbona uri kunzamurira isukari ibintu wumva mu gihe cyose amaze hano utampamagara ubu ndabutse kumpamagara sinakwitaba n'amabi yawe ariko uri kundwaza ntabwo anyitaba asanga ari n'abagore bagenzi be bamwoheje ntabwo biri si umugore oya ndongera muhamagare pe kose nkuba arimo aranshaka y'icyemezo ukakuve sinago nakwitaba n'amabi yawe afite umuntu w'umuntu amubwiye ko akamukeneye nawe yarafashe icyemezo ntabwo yumva ngo ntabwo ushoboye kuboneka wi mwiriwe neza yego mumeze neza yego turashima Imana ndakeka bya bindi wari watetse byari bimeze neza binaryoshye ibyo nari natetse ntabwo uzi ko cyagiye twebwe duheruka guhura twahuye se avuye guhaha ni wa muhungu nyine witwa Buraka ntabwo mwibuka Buraka mwahuye uvuye guhaha ukamurangira ngo akase nyine ukajya umuhungu w'igikara umeze nk'umujakso ako nawe ako kantu se kari ngombwa koko mwese ko umuntu wa muhungu nyine ni wa muhungu ariko nanone ntabwo ameze nk'uko wari ubivuze ushobora kuba warabiboneye inyuma ariko imbere utarabibonye rega buriya umuntu yo mubi bwa mbere akakwaka nimero uhita ugira ukundi kuntu umubona njyewe nakubonyemo nyine nk'umuntu w'umujakso pe ihangane naba we ko numva byari birengera banza naragaragaraga nabi wenda ubutanzagaragara neza none ngufashe iki kumamagaye shanumvaga nifuza nyine kukuganiriza nkanakubwira ko nifuza kongera guhura nawe hari ibintu rero nari ndimo ndi kugaburira amatungo yo mu rugo bari bansize ku rugo turaza kuvugana sawa nta kibazo urakoze abahungu b'iyi minsi rwose yarankunze uduhungu tw'i Kigali none umuhuye ubwa mbere na nimero ngo yankunze ntabwo byakunda undi yongera kumpamagara ndamubaza ikintu yankundiye ni igiki ari ubwa mbere ambonye cyangwa nzamuteze musaza wanjye ariko ndaje mufatira ingamba abahungu b'i Kigali utabizi ubu bazagusaza ubw'ubujakisi ubuye n'ubwirukanka ubuguruka bwose bari usanga bafite n'uburu bumeze nk'ubunyanjuro nta mwanya umuntu aba abufitiye anirebera amakuru y'uyu munsi ahubwo iby'isi
hari ibindi biba bikonje barabonera yego wiriwe papa Gasa umuziki karibu ni wowe cyangwa n'undi banihugiyeho oya nanjye nacurangira karibu hari ikibazo se komera kinywanya komera uzutese ndabo ko urahageze uziko ngeze ngo habone hano hepfo yo gucuranga nteze yo gutwi numva niganira hano na madamu hano wanjye cyakise n'amabanga sibyo numvaga nakari murimo gukora kitwa ibyisi n'amabanga iradirimbo ni ndabo karibu stari wabo meze neza wamfuro yego turaburanye haciye iminsi bya bindi by'iyi minsi ese ko nta rwango urabizi nta rwango hagati yacu se rwavaye murakomeye turagusiga akazuba hano hanze hari akazuba kacanye ariko nakayagirizo hari imvura mukanyire bugwe ni amahoro bambe ni amahoro buriya dore nayo nkwamagaye burya kukubwira twaniye ubwoba ukanyikoma kwa Francois pe birangiye agiye Francois umugore we yaragiye ariko muri uko kugenda natwe byatugizeho ingaruka birababaje abana nicyo kibazo akuzi ko umugore yarankubise ntabwo se yaguhoraga iki umugore yinjiye nka satani urazira ubushuti ati niko ati nsobanurira ati kuntu Francois mwirwa mu muhamayoga abana batariye uzi ko wabibwiye nkagira ngo wenda gufatanya n'umukobwa cyangwa yakoranye n'umuntu nicyo natekereje wize ibyo bintu nabikora byancanze agase kuvuga ngo umugore yaramwishe bigenze bite yaragiye ariko ikigaragara abagore bagira impuhwe ku bana ariko ntabwo atagize rero kamubwire tujye tusubira inyuma natwe twigaye uravuga ntabwo atagize reka mubwire ntabwo bishimishije ariko ntabwo atagize iki kimwe muri Francois rero n'inzoga ese muraherukana igihe sinamuheruka noneho turi mu kabari hambwira ati zirabwije nge sinyibona akanya sigaye ntasaye ugize amahirwe ugahuga nta kibazo mugani iyo atazinyoye ntacyo aba yose hari icyo umuntu aba sibyo kwanduranya umuntu arifata ngo inyota iranyishe ngo nzaba nishyura ngo ejo ni impemba uza gufata ibintu bimwe ukabimura wenyine umugore atarimo n'abana Jean Francois yanyatse 3500 reka yaranyatse ngo agiye kujya umugore nawe mubwiye atuga yarayamwereye amakuru ufite ku kazi baramuhagaritse yanze kubitubwira ariko nyine mufite amakuru nubwo atuzuye ariko ndafite madame ati umugore ati wamaye bidatuma ntido ngira uri kumwerekana message ahambwe ati amafaranga yarayamwereye ati kuko uwo munsi ninjye wagaburiye abana wa mugabo ni satani reka nkwereke reka nkwereke buriya mugabo abanyarwanda bavuze ngo ubushuti buragora tujye kureba Francois reka mpamagara Kamanzi telefone yawe nta muntu urimo Kamanzi reka nkubwire muhamagare hamagaye Francois se oya mpamagara Kamanzi azi tubigeho inama tujye kureba Francois tumugira inama twumva uko abayeho ese aratekereza iki ese afite gahunda yo kuzajya kureba umugore bimeze bite ikibazo ntiyumva oya azumva icyo kibazo ntukarambirwa kujya inama icyawe ni inama we mugira inama azumva gusa namaze kumva ariko icyo nzi cyamamya neza ko niyo atashye akabana abana basinziriye urugo wenyine ashaka gutekereza ko ari agahinda cyataha kiriya gicukura akingurirwa nande ariko Francois yabikora uriya mugabo ni satani uriya mugabo ushaka gutaha agataha mu rugo nta kintu yasigiye umwana agateke uriya mugabo yabikora uriya mugabo ni satani niba afite abadayimoni nk'igihumbi nta kibazo ntabwo ngenda mva kwizima hamagara Kamanzi aze mu kintu tugiye gukora muhamagara aze naza duhamagare Francois ni inama ariko ndi kubitekereza Kamanzi se arabyemera muhamagare muhamagare uriya mugabo hamagaye undi muhamagare noneho naza sibyo naza reka dufate gahunda imeze gutyo ko nabitekereje tukimara kubimbwira nahise numva ikintu twakora wowe wirambirwa kujya inama nubwo twavuye kenshi ariko reka twongere tumubwire tugende tugiwe natwemerera kwa Francois yego iwe mu nzu tuganire nawe tumusaba aratubwira ngo tumuhurire mu kabari nicyo kibazo ntabwo najyayo sinkubeshye nicyo kibazo akabari ko gateye ibibazo tujye tugahuriyemo yego nibivuze ko ntakajyamo ariko muhamagare nacyo naze tubigire inama ukanyurwa gusa abana uruganda rwaragiye muri interineti nibura
se abana ubugorera mujyanye ariko buriya arakiga se kari ibibazo umwana muto yaramujyanye ariko bariya n'ubundi bari hari wanjye ikibazo mwari wanjye bagasara ikibazo n'imara nubwo tumuvuga natwe nuko kandi umuvandimwe ntabwo kugira ngo bakwishyura amafaranga 1000 leta yashyizeho ngo abana bige bagora babiruka 1000 bitsingize tumaze kurangara kama halo komera umuvandi oya ntago ndi mu kabari ashwi oya ni kwa Rwamaye hajya muri mu nzu muri salon nicaranye nawe oya nta nzoga ako wabaye kazizo wa mugabo ugiye ko azanga ururuka wazanga kuba yaziritse imbere ya niko iteka ryose mutumba tunuka inzoga oya ahubwo bicyaranya najya nkuvire ndi kumwe na Rwamaye agira ngo nibura uze tuvugane twagushaka byihutirwa oya ni amahoro bambe ni amahoro ariko buriya aho umugabo atera wahamagara undi mugabo akarenzaho utwatsi simbuka niwe uri kubivuga ngo simbuka tebuka kama oya ngwina saa sante wawe oya ntihajya mu rugo iwe rwose yego araje urumva ibyo nakubwiraga akose ziriya nkoko ntabwo mba nazaye ibyo kurya ra mwamuko mwe namwe rwose muransebye banze mpamagara inshuti yanjye numva amakuru yayo n'ibintu by'ino myanda ukuntu biba bihagaze ubwo n'ukuntu nabonye nawe nagamu kaka Jackson kakambwa ngo kankunze ariko ma ado bite amakuru se nanjye ndaho hano noroye inkoko nkanazihaye ibyo kurya nkaziha amazi yo kunywa niba hari umuntu agiye kuzajya ananazikarabya zigasinzira ntabwo mbizi mba mbwira rero hari agahungu ngo harya umunsi ni kwa Kangarera numva haciyemo nk'iminsi 2 mpuye nako kakajagiso k'igikara k'ubusatsi buri aho ngaho wagira ngo kazanusa ruziba karahuye na rivire ngo araruguru gasoko k'imboga arambwira ngo ngira muhereza nyine ya musaza wanjye kwihorera kugana none se buriye ngo duhuru yambwira amakuru neza ko nanjye kugenda dore nanjye ndi gusohoka mu rugo ndi kugaburira amatungo yo mu rugo bari bansize mu rugo ariko nari mbisoje nta kibazo naza nza nkurebe se cyangwa uraza undebe okay sawa mba ngwino inkuru rwose zirashyushye bana yanjye we igihe twanywa amabyeri tukarya amanyama n'ibiki icyatanu kigura halo kama karibu uri ntara wamfura reka mpaguru komera bravo amakuru ni meza iminsi myinshi wa ntabwo twete yes we bravo rwama amakuru Rwamaye asigaye ari inzobe wabibonye cyane kabicara yagatusha amakuru ni meza amahoro wabaye kajere biteze twaherukana gake Kigali n'idusaza wowe ukuru waje n'abasore cyane rwose se umugabo urabona saza gusaza ngo ubushake ubu ngubu no mu mutwe reka dufite imana gikora pasteur waba uri mu mana tukavuga ari hafi kuba pasteur ako kantu kahise kahita hasi na mahoro se cyane amahoro urugo murakomeye umpamagaye ndahantu kure bise ntega moto birumvikana bandi bise ntega moto mise nihuta ingeze hariya ku kibanza yego mwarimo mwumvanira cyuwe yatangira kubwira cyo twari tuganireho twese n'abagabo
bari inama none. ariko uri umugabo mwiza umugabo wifata akahita afata akamoto atereka nihute Areka muri abavandimwe. ntabwo nkitera Muri inshuti. Muri inshuti. kamanzi rero wa mugabo we dore buriya icyiza cy'abagabo muri abagabo ntabwo tugira amatiku Wagize amatiku se ngo aba ari umugabo. ntabwo aba ari umugabo ariko burya n'abagira nabo babaye nk'abagore abo nanone nabo bicarana n'abandi bagore bagenzi babo ntabwo wa mugani Ntibicara mu bagabo. ni nayo mpamvu njye nicanye na Rwama tukamuhamagare kandi dufite ikibazo cy'umuvandimwe wacu witwa Francois. We Sylvain. Sylvain. Umva nkubwire se. Umva nkubwire. Meze neza se. wategereje nawe Cyane nakubuze mwana. Tugasangira. igiye kubera nk'iyi minsi ndi ku miti sindi kunywa ku nzoga ariko buriya ubizi kuntu inzoga nanjye nzikunda se Mwaga fantasi. agafata ko ni nk'amatariki Urangiye gutaha wanakomeza kugura ari ikibazo. None se wabaye inzu cyo kunywa. Ariko saka rekanye n'ibyo nakagira mwa. ibyo ngibyo ni nk'amatariki hano se k'abana b'abari ahubwo se urashaka kuwumeza ushaka kuw'imibiri yombi w'inzobe ushaka kuwuteye Icyo mfase ko itana kinganiza njye mfite urunguma. arishobora umukobwa w'inshuti yanjye tuziranye ariko ca afite ikintu bita inkari kabaranyagaza uzi ikibuno afite Ameze neza. ameze neza ariko wewe vuga niba ufite gahunda Gahunda irahari ibiceri birahari n'ibyanjye. Ibyo ndamugutumye genda umuzana nawe. kanze gatoya nk'iminota ingahe wewe utegeza ko nawe akorera kugihera uretse urajuriye mu kanya kanze muguhamagare wewe tegereza gake Sylvain ntumbeshe sinyakunda abantu ndabaza aba seriveri. Ndumva yarigeze abimbwiraho ngo umugore wa Francois yaragiye ariko sinabiha agaciro ndabyibona. waje abimbwira ariko kama abagabo tuze tuvugisha ukuri ntabwo turi shyashya niba umugabo ataha mu rugo atazi ko umwana yariye abana ngiye barya iwanjye umugore w'iwanjye niwe ubagaburira buri munsi uri kumva umugabo ntasiba icupa ku munwa Ntabwo ahahira abana. ahubwo dore uyu nawe arambwiye ngo baramwirukanye makuru ufite ngo bamwirukanye ku kazi Francois se hari umuntu abimbwiye ntabwo akiri mu kazi. ntabwo akora nubwo atwihagazeho ariko ntabwo akora icyo nzi cyo nawe nyumvira ubwo ni ukuvuga ngo niba muhaye 1000 ngo ajye guhahira abana ahita akijyana muri za Ariko rero wa mugore sinamurenganya. ntabwo atagize Uriya mugore yarihanganye. ariko rero Uriya mugore inzara yaramuriye yarihangana. Abana ku ishuri barabagarura akihangana. Aramaze arigendera. ariko icyo twavugaga Ariko nabwo rero ntabwo umuntu areka tuzareba ubufara twiterere iyo kandi twirambirwa kujya inama sibigire ko mbyumva jya kibimbira papa gaso natekereje nabwo turakora iki jye natekerezaga tujya inama mwaze tukajya kureba Francois tukamureba se agakora iki tukamugira inama ese aratekereza iki ese ntiyajya kureba umugore ntiyamuhamagara ngo amwinginge ese bimeze biti akoze inama twagiriye Francois ese ubirambirwa ariko nese bitwaye ariko oya kamare kavugije uriya mugabo ni uwacu urumva urambiwe niba umugore wanjye akambaza Francois akambwira ngo njyewe ngo nirirwa njya kugurira Francois inzoga ngo abana batariye yaravuna umuheto sinahamagaye nkawe mubwira yahamagaye atitira ariko noneho rero nose ubu twamubona gute twamuhamagara reka tugiwe twamuhamagara kandi apana ibyo mukabari tugiwe tumutungure yaba adahari oya ushobora gusanga adahari turamusanga adahari ni ikibazo nuko aba yagiye mu icupa wenda muhamagara umuhamagara umenyesha ahubwo ko ndamuhamagara mbere ko tumushaka Allo? Oui. Meze neza bra. Ufitiye gahunda zishaka kumbwira niba hano harimo ibiceri mbwira nyine. Ngaho ndabura se mwana. Serious? Niba harimo akantu nyine nkubita mapu. Yego wivuga akantu uvuga ngo nanjye uzajya akantu nicaye ndi kunywa nkanarya. Yego se? Uzi amafaranga mfite.
muri yehe se ngo mite nza aka kanya mite mfata akabayike nyine ndi hano mu kazi ari kugurira inyoni n'ibisiga byose yabimaza nzereka ari seriye mana ujya umereza abantu ba fake kuko none uyu munsi twaseranye ibiceri mana cyane noneho nawe uri ku karibu utangiye byatari mana nyeneye ibiceri umukobwa y'amafaranga rero kuko ikintu kigeretse ko afite amafaranga ibaza umuntu uguriye na wa mukobwa yishaho umukarani hano yishyuye n'umugore abamuguriye isuka ndabona yuko none yaza mukobwa yikunda abantu bamwanga ariko we yakuza okay naribire reka tyo kuvugira kuri telefone ibintu byinshi ndaje mani ndebe ko ari kira ariko mani nundaburize woje undaburiza mani ukaneza bakaritasi ngiye guhita afata akabayike mani yenda hano ku muhanda nareba iminota 5 ugenda nkugezeho bro yego sha Kowa naribi bose hari akabazo kari kabayemo bawihanganyeho gato yaraje ariko nakamutu kari kamuzanye ngo yari yagiye gusenga ariko arajeho gake ari cyo cyaba bigutwaye se ko serivere ko abaserivere mbazi mubeshya ubu ntabwo uri kumbeshya je sinakubeshya yari yagiye guterana kubera uraje nabone no kuntu yambaye imyenda nk'umuntu uvuye gusenga sa ariko se ko je natakubeshya gaburi yubeshya umukira naho bawibeshya banabizi kutambise aragereza twaye kisi serivere natwe twaye musaza umugore baguze umugore nakone umugore yarandakariye cyane ukagira ngo igihe wabikoze korera uwo mugisha nyine abo bana nabo bagaburira ugira amahirwe waziretse kera erega nta cyiza cy'inzoga akira ndamuhamagaye nta cyiza kiriho shaka tuzireke rwose erega buriya Yesu ashobora byose François oui muraho neza ni papa Gasaro se wowe ni rwambaye nuko nkoresheje ya papa Gasaro yangiri kuri muriro turabona amahoro umeze uteze ni amahoro umeze neza ni sawa sawa besha none se umva nagushakaga mpaye nkabo ubwo ndatekereza yuko mumpamagaye ngo nze dusangire agacupa ngo iki muje kundeba wowe nandese ntize ko numva muje muri igitero ni amahoro mbwira ko ari twese we ntabwo ari igitero ni Kamanzi na papa Gasaro turi kumwe gusa asagira ubwoba ntabwo uhari kandi batubwiye ko uhari oya ni iminota mike reka tuze turebana hari aho wagiye urahari hari umuntu watubwiye ko yakubonye mu rugo reka tuvugane gatoya bana kirimo kirabikwepa okay ntari abana bo barashaka kunsongara yego nibyo kugira wanjye ntahari rero ubu baje gukora iki ntibansuye umugore ahari baje kunsura adahari baje kuntesha umutwe yagafite satani nk'icumi zimubungabunga ufite rimwe n'ikibazo cy'ingufu nanjye inzi ku icupa hose aho ahubwo ntabwo ashaka ko tujya ukanda ariyo turamutungura uburyo avuga urumva arimo n'inyuma nta kibazo mfite reka tujyeyo reka tumufatirane ataragira kure ariko bagiye ucurangiye nuko uriya mugabo agise ndazi ko nacuranga uyu mugabo reka da aho se katabanza gukubita shyira uragusanga hano hanze ko se wa mugabo we nadimeze bite meze sawa umeze neza ngaho umbwira vuba vandi kwihuta hari umuntu umpamagaye mfite gahunda hano haruguru wakajagisi bimeze bite shara agahugu twahuriye hano hirya kanyaka nimero ariko nganimera musaza wanjye kambwira ibintu byinshi karankunze ariko nyine ni akantu kari aho kameze nk'akabo k'amafuti nyine nawe urabyumva utujagisi suzi nyine ukuntu ubu jagisi